Shalom nshuti mukundwa muri Kristo Yesu, ndagusuhuje, amahoro ya Kristo nabane nawe. Ngufitiye ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye nshaka kugusangiza, riri mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abikorinto, ibice byayo 6, umurongo wa 19 kugeza ku murongo wa 20. Havuze ngo: mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro, nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Nari nshatse kukubwira icyo Umwuka yanganije muri iri jambo. Ndashaka kukubwira ko uri umuntu udasanzwe mu maso y'Imana, uri umuntu w'agaciro cyane, uri umuntu Imana yaremye kugira ngo ayiheshe icyubahiro. Wiheshe icyubahiro mu byo uvuga, wiheshe icyubahiro mu byo ukora, wiheshe icyubahiro mu bitekerezo, wiheshe icyubahiro mu kazi kawe ka buri munsi, kuko ngo Imana yarimutse mu nsengero abantu bari bazi, ngo irazitura muri wowe. Ngo rero ni wowe rusengero rw'Imana. Ngo urwo rusengero rw'Imana nta kindi rwari rumaze, ngo ni ugutuma izina ry'Imana rihimbarizwamo. Ndashaka kukwibutsa inshingano idasanzwe y'uwo mubiri Imana yaguhaye, ngo ni uko uwo mubiri wawe ugomba kubera Imana urusengero. Haleluya! Ngo uwo mubiri wawe Imana yaguhaye kugira ngo ube urusengero rwera rw'Imana. Ese wari ubizi ko urusengero rw'Imana? Wari ubizi ko urusengero rw'Imana? Rero urwo rusengero ngo waguzwe amaraso, waguzwe igiciro cyinshi. Nuko rero ngo emerera umubiri wawe uhimbaza Imana. Ndashaka kubutsa ko uyu munsi ari umunsi ugomba guhimbarizamo Imana, kandi ntabwo ukwiye kuba uyu munsi gusa, ahubwo n'ejo ukwiye kuzahimbaza Imana, n'ejo bundi ugahimbaza Imana. Uyu mwaka umubiri were kuhimbaza Imana. Reka ubuzima bwawe bwose, umubiri wawe ube urusengero rwera rw'Imana. Reka umwuka w'Imana ature muri wowe, abonemo ubuturo budashira. Reka umwuka w'Imana aganze muri wowe. Reka umwuka w'Imana akwire mu bitekerezo byawe, akwire mu bwenge bwawe, akwire mu byo uvuga, akwire mu byo ukora. Ntugakore ikintu na kimwe kinyuranyije n'ihame ry'umwuka w'Imana, kandi kumvira umwuka niko kurama, niko kubona ubugingo. Yesu aguha umugisha. Ndakwifuriza kumvira umwuka iminsi yose, ndakwifuriza guhora uri urusengero rwera rw'Imana, ndakwifuriza guhora uri igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Shalom, shalom.